Reka tubasuhuze inshuti zacu, inshuti mudahwema kudukurikira. Uyu munsi tubazaniye inkuru y'urukundo ivuga ngo "Marebe atemba amaribori", cyangwa se "Marebe atembaho amaribori". Muze dufatanye ubundi turusheho gusobanukirwa. Ngaho reka tubane. Marebe atembaho amaribori. Reka twongere tubabwire yuko iyi nkuru ushobora kuyibwira uwo ukunda, maze bikarushaho kugenda neza. Ni inkuru y'urukundo cyangwa se ni amagambo meza y'urukundo. Marebe atembaho amaribori. Naramubonye agorora ikimero, akebutse andetse ndoye icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga, kikamurangiza mu gituza, kikamutembera mu mukondo. Numva inkongi indemyemo ikome, ikibatsi kimpama mu gihumbi, umutima uturagaramo igitutu, nuko nterura ntazi iyo ndi nti: "Iyaguhanze niyo izi kurema, ntiyaguciye umucuba na hato, ntiyahaho undi. Ni igihumbi gicuna ituze, ni icaniro ry'urukundo, yarugukwizaho rukakotsa, ntunagakuke ngo urwikure, ukarwitegereza ngo urwikure, ukarwitegereza rugatwika. Uko umuririmba ugashya ururimbi, ijuru rikimuka ukimurata." Uwavuga iby'urukundo yamara icyumweru atenzeho n'intango. Iyo aje agana uwo akunze ntukura ibirenge, ushima mubiri ukeye, ntushirwe kumureba. Ntangira kumurabukwa yaje akenyeye urwera, kandi ubwe ari urwego. Nti: "Mureke iby'urwenya, nogeze urwererane." Rwoga ijuru ry'u Rwanda, impuha nizijure. Nta mpaka bangisha, impamvu ni ngo urebe. Si ikabya ryo guhimba, ni ihame ry'uwarebye akishirira agahinda. Nguwo rugori rwera, nguwo sata ibasumba, nguwo umwari w'ishya, nguwo uw'ishyoro ryaka, n'ingeri y'amarere, ntagira amariburira. Nka bamwe bo mu gashungo bamazwe n'amashyamba, bagumirwa n'ishaka, isharankima zigatoha. Ntasa n'abacubutse bemeye ibyo gucudika mu ngeso zo gucumura. Ntasa n'abishunga bamazwe no gushinyika, nta shinya bigirira. Ntasa n'aba none bamazwe n'indoto, nta ndoro bigirira. Ntasa n'intabire zakuze zangirira. Ni uruti rw'umutarati rwameze mu mutuzo, rwuhirwa n'umutozo. Ni ishami ry'umushibuko ryera igashirabwoba, ryatonnye indasigariza, itoto rigwa umusubirizo. Nta mpaka ntabira, uwabona anyijana. Akanyaga mu ijambo, yambaza iby'imvaho, navuga mvanguye ibindi akivirira. Nziturira i Rwanda aho amabega y'urwera atumbagiza umurimbo mu ijuru ry'umurere. Uwashinga ibyo yabonye ku mushibuka utishanya, yasaza atabishoje. Ni indamutsa y'urukeye, imbabura urukerereza, ibambura urukerereza, ni ishako y'urwamo isuka impundu urwanaga. Ni ingoro y'urwererane, ndora isigiye n'u Rwanda. Ni inyanja ibumbiriye, nta ngimbi iyigimba. Ni urugi rw'igisaga, ntiruhungirwa n'isuri. Ni ishyoro rizira impiza, ryacuzwe n'impingane. Ni rushorezo rw'inyambo, ni inyange izira icyasha. Ni umugutu w'uruhira uhimbaza inumbiri. Ni impundu z'umurangi zikiranya n'isego. Zasobetswe n'urugunda, ni impinga izira impiza, ni ijuru rihizuye, asa n'impeshyi ihinduye. Ntakangwa n'ibihinda, yabihariye abahabuwe no guhaha ibyabahoza. Ni inanga izira inenge, igacurangwaho ineza mu nama z'urukundo. Ni impanzi y'urwego, nta rwango agira mu nda, ni urudodo nararurazwe ngo rurande ahaturitse. Igihe ndwana n'amatiku y'ibishaka kuntabika. Ni ishami ry'umutari ryameze ku mutaba, rirakura riragara. Asa n'ingoma z'umugendo zikiranya urugera, mu rugero rw'abasengo, niba ari ku ruhimbi ntuhuge kumureba. Atonyanga uwo mutozo, atonganya uwo mutozo uranga ishya mu butunzi, niba uri mu murere umureke agumye aribore. Yizihirwe n'iraba, wongeze ururirimbo, wenda urenze umunsi uzaba usukiwe mu rubu. Uwanyiranura n'ibihinda, akampa umwanya wo kumuhimba, namuhera mu gihumura, umunsi ukira nkimuhugiyeho. Naramubonye avuga umurimbo, andabutswe atangira akaririmbo, sanze arihogoza ndatuza, nkomeza kumva umuhogo utunze. Uko nakarangamiye ibyo byiza, suma wese mugwa mu byano, nsanze ari ijoro ry'umwezi, nanjye mpimbiraho umwato. Niko kumwita umwanga kurutwa, nsubiye mwita marebe yera, kandi atembaho amaribori. Ni umutako w'urutanisha, ni umutijama rw'urukundo, ni urukenyerero rw'inkindi. Nkunda inkesha ze z'umukwira, ni uruhimbiro rw'abahanga. Niba uhutiyeho agashungu utazi inganzo irera amakombe, Ntumukandireho utamwica. Banza wirere, ushyire kera, ukeshe mu mvugo unoze cyane. Niba akinje iyo mu gikari, ntuhakandire utamukanga. Umureke acunde ubusoro kera, mu nda y'ibicuba by'amagaju. Niba haruguru baguheje, ni uko asukiranya ibisabo. Utuze wumve uwo mususuruko, ukesheje urugo umusesure. Ntasa n'ishoberamahanga, zimwe zitabuze kuba inshibwa, nubwo ari inshabirazamudiho naramubonye. Shira agahinda, umutima utangira kuvumera, ari urukundo ruwuvugisha. Mbonye akabije kuba urugwiro, igihe rihundagaye rirenze, nanjye rigaba mu nganzo, nkabya umugambi wo kumuhimba, maze muhera ku mutwe iheru, ngira ngo ndengure ku birenge. Umusatsi wose ni umusana, ni urugege ruzira ingingo, ni urugeregere rw'uburanga, ni igisingizo cy'umudasumbwa. Agira uruhanga rw'uruhebuza, nturuhanga ngo urashye uhumbya, n'iyo uhungiye n'amahindu, ahubwo uremera akaguhonda. Ingohe ze ni rangamutuzo, ni uruterero rw'abatoya, amaso ni urubera rw'inkesha, kandi yuzuyemo ibinyonga, akarusha ay'inyana urunyenyeri. Izuru ni imbuga y'urutonde, amatama yose itoto riragwa. Inseko ikeye imusanganya, ubonye ukwezi kubanduye, naho urusizi rw'umususuruko rusesuye imisaya yose. Amenyo ni inono izira inenge, ni amasimbi y'uruvugirizo. Indoro ye ni uruhogozababyeyi, imvugo ye ni umurebe w'impundu. Ingendo ni urugororangingo, indeshyo ni ijuru ry'umurere. Umubiri wose ni ndebunyurwe, amaboko ye yose ni imibanga. Agira ibizigira by'ubukombe, urutoki rwose ni urutunda, naho igituza cy'umutabonda kirimo urwengere rw'imitari. Imbavu ze ni mbandagihumbi, ni imitende itatse indinda. Mu nda ni urutembabashyushyu, ni umurere warezwe n'inka, hose yitwa umwogabyano. Nahoze nkumbuye iby'urukundo, nsanze ari ikome ry'urwunge, nuko nitsa agatima mu nda. Inyange yariboye umusubirizo, mu rukenyerero imbibi ziraka, kandi ingando zimugonyeyeho zamuragije mu ngingo. Asa n'akabande ko mu mpeshyi, imbyeyi ishima igashira icyusa. Asa n'amarembo ataha amariza, yakebye imongi ziramukwira, imbugu zitemba mu rwambariro. Shima umurerwa. Amaso ataruha. Asa na Kiberinka y'umukwira, izuba ryinaze rijya mu gicu. Iyo wamubonye ukamuca iryera, uramuririmba ukarenza amanywa, imbugu zigatera ibitugu byose, zamuteye ishya mu gituza, zigeze mu nda zirohoshya. Reka tubashimire inshuti rero mutarimo kudukurikira, tubashimira cyane yuko mwateze amatwi amarebe atemba amaribori. Amarebe atembaho amaribori ni ay'umukunzi wawe, amarebe atembaho amaribori ni ay'uwo wiyeguriye, rwose aya magambo azamuryohere kandi nawe azakuryohere uyamubwira. Iyi yari channel Amahumbezi, kuri mikoro yari Justin Niyonsaba. Imana ikomeze kubaha umugisha. Niba utarakora subscribe ushobora gukandaho, ntacyo byagutwara, tukajya twibanira no mu biganiro byacu bitaha. Mugire amahoro, bye bye.